bahaye kaze mwemwese mukuri si kuri kiganiro isonga mu kwesa si imihigo mugezweho n'imbanzabigwi z'akarere ka gisagara kimwe n'ahandi mu rwanda ubuhinzi mu karere ka gisagara burakomeje nubwo turi mu bihe byo gufata ingamba zikarishye mu rwego wo guhangana n'icyorezo cya korona virusi cy'ukarisha rwanda ndetse n'isi yose muri rusange mu karere ka gisagara abahinzi baho uyu munsi batangaza ko bamaze kumenyera neza guhinga bategeranye mu rwego rwo kwirinda ko kwa bashobora kuhanuzanya icyorezo cya korona virusi ariko kandi bakagoma mu ngamba zo kwihaza mu biribwa ndetse bagasagura n'amasoko kugira ngo hatazabaho inzara yaterwa n'ukuhuma mu rugo mu kiganiro isonga isongamukwezi uyu munsi turaganira n'abahinzi bo mu karere ka gisagara turebera hamwe uko barimo bakora ubuhinzi bwabo ariko kandi banimakaza gukomeza kurwanya icyorezo cya korona turarebera hamwe kandi n'abafatanya rwaba babo barimo tubura ibafasha mu gukomeza kwimakaza ubuhinzi bw'umwuga bumwe busagurira amasoko iki ni ikiganiro isongamukwiza imihigo ndende iteyeho muri kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro akarere ka gisagara ni kamwe mu kazwiho kugira ubuhinzi buteye imbere ibi biterwa n'uburyo karere gateye kuko ni agace kazwiho kuba kari mu bice by'amayaga ibice bizwiho kwera cyane aho umuntu yavuga imirenge cyane cyane iri mu burasirazuba bw'akarere ka gisagara irimo mamba gikonko musha gishubi n'iyindi ubuhinzi bwa gisagara bwibanda cyane ku bihingwa ngandurarugo birimo ibigori ibishyimbo ndetse n'umuceri ku gisagara kandi ni hamwe mu hagaragara ubuhinzi bw'urutoki buteye imbere bunafashije benshi kwiteza imbere kuko hari n'uruganda rubafasha gutunganya umusaruro w'ibitoki uva mu buhinzi bwawo ubu buhinzi nubwo turi mu gihe cyo gufata ingamba zikarishye zo kuguma mu rugo bwo bwarakomeje kugira ngo abaturage bakomeze kubona ibyo barya biturutse mu musaruro wabo mu kwimakaza ubuhinzi ariko kandi n'ingamba zo kurwana na korona virusi zidavuyeho abaje zo gisagara bamenye uburyo bagomba guhinga umwe ku wundi bategeranye kugira ngo bahinge ariko batanduzanyije icyorezo cya korona virusi mu gihe haba harimo uwamaze kwandura aba ni abo twaganiriye tubasanze mu mirima yabo twebwe du tugira amabwiriza tugenderaho ya minisiteri y'ubuzima yatanze mu gihugu hose yo kuba umuntu nimba muri guhinga cyangwa muri kuba muhagararanye agomba gusigaramo metero n'igice cyangwa metero ebyiri iyo turi guhinga rero tugerageza gusigamo umwanya ugaragara ku buryo tutakwanduzanya cya cyorezo ibyo turabizi iyo duhingutse ni ugukaraba intoki mbese minisiteri y'ubuzima ibyo yatusabye byose turi kubikurikiza mu buhinzi bwacu uko turi guhinga dukurikiza amabwiriza ya leta turajya nk'uko uzi bari mu murima hano umwe ahinga batandukanye haciyemo metero undi kuri metero tukageza guhinga kuko batubwira ati abahinzi dukomeze guhinga zabanze kugera tukagira ubwo bati turajya guhinga gute ariko leta y'u rwanda ishyigatse abahinzi dukomeze guhinga kuko dukomeza turahinga abahinzi n'amakarita gisagara kandi bemeza ko bagumye mu ngamba zo gukomeza kwihaza mu biribwa ndetse bazamura umusaruro kugira ngo icyorezo cyakorewe na virusi kitazasiga hari inzara mu giturage ahubwo kikazarangira bafite uko basarura urabona bino bihe byabaye tubarangije kuduha ifumbire uretse kutugira inama nko ku matelefone mukore gutya na gutya ariko ibi ni ibyo kuba ngo twegerane ntabwo ibyo tukibikora n'abahinzi twahinganaga ntabwo bakiza kuko arabahagaritse byabaye twebwe twarangije no gutera ibindi byasigaye mu rugo ibanjye twarabyikorera ubundi iyo urebye akenshi duhinga byeye cyane n'imboga n'ibyo we n'ibyo nshyizeho imbaraga cyane hamwe n'igihembwa cy'ibigori bemewe inyungu yihuta kandi nyinshi kurenza ibyo bindi tuvuge nk'iyo nahinze nk'izo nyanya mu meza ane mba mfite umusaruro kurenza uko nahinga amasaka kandi bikampa inyungu igaragara nk'ubu twahuje ubutaka ku bigori barabyumva byo tugahuza tukajyana ku bwanikiro tukabasha kwanika ibigori twabona umusaruro uhagije tukajyana ku isoko nkuko turi muri tubura yadushakira n'isoko wenda ni rugero mu gukomeza kuzamura umusaruro wabo abahinzi bo mu karere ka gisagara bafashwa n'umufatanyabikorwa tubura tubura ifasha akarere ka gisagara kimwe n'utundi turere two mu rwanda makumyabiri na turindwi kugera ku musaruro mwinshi batanga imbuto y'indobanure ndetse n'iyongeramusaruro tubura abone nyamaza nk'imyaka itandatu bamifumbire nkabasha kwishyura neza n'ubu ngubu ntagerageza ko nabonye umusoro w'ibigo ko nzabishyura nkabasha kwishyura tubura kibazo dufitanye mu myaka nyamazemo duve ufasha mu bintu byiza ndi gutera imbere pe nk'uyu mukangurambaga wacu we nawe ubyungahesha abahazi hano igihe ajya tutari kumwe akaza akaduhamamariza kuri telefoni ati nageze kuri za mbuto zawe usanga hari ikibazo iki n'iki ukore gutya na gutya bityo gihe rero wumva ko waba inama tubura rero ibyo dufashamo no muri iyi minsi ibijyanye no kwirinda ibyo turi guhinga ubu turi guhinga ku ikoranabuhanga kuko guhinga bimwe bya gakondo twarabirenze muri iryo koranabuhanga baratwigishije tuba dufite imfashanyigisho baduhaye kandi noneho tuvugana ku matelefoni ikibazo kibaye buri muhinzi aba afite telefoni se n'utayifite aba afite umufashamyumvire cyangwa umukangurambaga watubura uza kumubwira kuri telefoni nta kibazo turakorana na tubura nta kibazo mu rwego rwo kwegera abahinzi abakozi batubura bavuye mu biro maze bajya hasi bikwegera abaturage kugira ngo bakomeze bababe hafi bityo umusaruro wabo babafashe kubungabunga udahuye n'ibyonyi cyangwa izindi mbogamizi izo ari zo zose zatuma utamera neza abazwi nk'abafashamyumvire ba tubura ni bagera ku muturage umunsi ku wundi uyu niwe mufashamyumvire twasanze yagiye gusura abahinzi abashishikarizwa uko bagomba guhinga ndetse uko bagomba kurwanya ibyonyi by'imyaka yabo kugira ngo bazagire umusaruro mwiza mu mezi ari imbere ni ukuvuga ngo mbere twajyaga tugira inama tukajya ku biro bakaduha amabwiriza ariko bw’iki gikoresho mfite babasha kumpa amabwiriza agendanye n'uko nakora ubu rero ko dufite abatureberera abayobozi bacu ubu dufite gahunda yo gusura imirima kuko abahinzi ni ingenzi ntabwo twari akazi k'ubuhinzi dushimira na leta y'u rwanda yabidufashijemo ikabitwemerera turimo turasura imirima y'abahinzi tubaha inama ku byerekeranye n'indwara z'ibihingwa tubabwira uko babungabunga umusaruro ikindi turimo dukora turi kwigisha abahinzi ibigendanye n'icyorezo tubabwira uburyo bakwirinda bagakaraba intoki bajya mu murima guhinga bagahanya intera hagati yabo kandi bakirinda kujya ahantu hahurira abantu benshi bakaguma mu rugo bagasohoka mu rugo ari uko hari ikintu cy'ingenzi bagiye gukora kandi abahinzi bacu baracyari ba bandi ntaho bagiye kandi guhinga tubihabwa n'ikirere ndabona ikirere ari cyiza numva tuzakomeza tugakorana kuko ibi byabaye tumaze kubagezaho inyongeramusaruro ndumva tuzakomeza gukora nta kibazo ku ruhande rwa tubura kandi bemeza ko bazakomeza kwegera abahinzi babafasha kubona inyongeramusaruro kubona amafumbire mvaruganda kubona imbuto y'indobanure kugira ngo umusaruro wabo ukomeze utere imbere ibi ngo ntabwo bazakangwa no kuba hari korona virusi ahubwo bazakora uko bashoboye kose kugira ngo tuzagira amapfa yatera mu baturage bitewe no kurumbya icyo turimo turabafasha muri iki gihe ni uguhurira nabo mu mirima yabo tureba indwara zishobora gufata ibihingwa cyane cyane ko muzi ko muri no minsi ariho ibihingwa bba biri kuzamuka ndetse naho indwara ziba ziri kugaragara tubaha ubujyanama kuri kuri izo ndwara zagaragaye mu mirima yabo ndetse tunabereka n'uburyo bashobora gufata neza ibyo bihingwa kugira ngo nyuma y'iki gihe tuzaba dufite umusaruro nk'ibisanzwe kuba du nyuma twemere ko dushobora kugera mu mirima y'abahinzi tukaba dushobora kubaha ubujyanama birahagije kuri twebwe cyane cyane ko icyo tuba dusigasira ari ukugira ngo umuhinzi muri rusange cyane cyane abakorana tubura umusaruro wabo wiyongere rero ntabwo navuga ko nta mbogamizi hariko turimo turakora nyine nk'abandi bose kugira ngo dukomeze twirinde ubuhinzi bwabo buhakomeje mu karere ka gisagara kandi intego ni ukwihazi nta shiti ko bizagerwaho kuko uyu munsi ikirere kiratanga icyizere ndetse n'imbaraga abahinzi bari gukoresha zigaragaza ko bafite ubushake n'ubunararibonye mu kubikora reka bashimire rwanyine natwe mu kiganiro isonga mu kwezi nk'iko cy'uyu munsi uyu munsi twareba hamwe uburyo ubuhinzi buri gukomeza gukorwa mu karere ka gisagara nubwo turi mu gihe cyo kwirinda indwara ya korona virusi ntitwangiza tudashyizeho ubutumwa bw'umuyobozi w'akarere ka gisagara bushishikariza abaturage gukomeza kwirinda icyorezo cya korona virusi muri ibi bihe tugomba gufata ingamba zidasanzwe no kwimenya no kumenya abinjira n'abasohoka dukwiye kumenya guhagarika ingendo zitari ngombwa kujya mu isoko bitari ngombwa kujya aho abantu bari bitari ngombwa ibi byose byarahagaze ahubwo tugume mu rugo ikintu nabwira abaturage abenshi ni abahinzi mu karere ka Gisagara umuntu najya mu murima we ntahinge ntiyorore ku giti cye numva ari umwanya mwiza wo kugira ngo umuntu akore ibye atagiye guhura n'abantu ntabwo kugira ngo ukore n'insina zawe bigusaba guhamagara abantu cyangwa ngo umukore inama buri wese ntakore ibye bifasha umuryango we bifasha kongera umusaruro atarinze guhura n'abantu turashimiye buri mwese mwanya w'ikiganiro ukenewe isobanor ab kuri iki kiganiro wasuurrwa gwa interineti kari ka gisagara ni wawawa wa wa wa, wa, akadomo gisagara akadomo gove akadomo rwa gealeteewo breze kigabo ibihe byiza kuri mwese